amasomo yo kuwa gatandatu tariki ya 21 Nyakanga umwaka w'2018. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Mika, umutwe wa kabiri, umurongo wa mbere kugeza kuwa gatanu. Ivanjiri yanditswe mutagatifu Matayo, umutwe wa 12, umurongo wa 14 kugeza ku murongo wa 21. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Mika. Bariyimbire abagambirira kugira nabi, igihe baryamye bagahimbahimba igikorwa kibi, bwacya bagahita bagikora kuko babifitiye ububasha. Bararikira imirima bakayinyaga, amazu bakayambura beneyo, nuko bagafata umugabo n'urugo rwe, bagatwara umuntu n'umurage we. Nicyo gitumye Uhoraho avuza atya: nanjye ngambiriye kubatera icyago mutazashobora kwigobotora cyangwa ngo mugende mwemaraye, kuko kizaba ari igihe cy'amakuba. Uwo munsi bazabagira iciro ry'imigani, batere indirimbo y'amaganya bagira bati: katubayeho, turarimbutse, umugabane n'umuryango wanjye uranyazwe. Bitewe n'iki se kugira ngo nkwamburwe maze abagome bakigabanya amasambu yacu? Nicyo gituma nta n'umwe muri mwe uzongera guhabwa umunani mu ikoraniro ry'Uhoraho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abafarizayi basohotse bajya inama yo gushaka uko bicisha Yesu. Yesu abimenye avaho hantu. Abantu benshi baramukurikira, nuko arabakiza bose kandi arabahihanangiriza ngo boye kumwamamaza. Bityo huzuzwa ibyavuzwe n'umuhanuzi Izayi ngo: dore umugaragu wanjye nitoreye, inkoramutima yanjye natonesheje rwose. Nzamushyiraho roho wanjye, nawe azamenyeshe abanyamahanga ukuri. Ntazatongana, ntazasakuza, nta n'uzumva ijwi rye mu makoraniro. Ntavuna urubingo rwarabiranye, ntazazimya ifumba icyaka. Azakomeza ukuri kuzarinde gutsinda. Abanyamahanga bazizera izina rye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu.